Nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi ba Fab TV, duhora tubana umunsi ku munsi mu buryo bugiye butandukanye, by'umwihariko mu busobanuro bw'amazina agiye atandukanye. Ariko nk'uko tumenyereye hano tujya tuhakura ubumenyi bugiye butandukanye, ariyo mpamvu uyu munsi tugiye kuba twakwereka uburyo ushobora gukoresha urubuga rw'Irembo urwikoreshereje muri telefone yawe, bitagombye ko ubanza kunyura ahandi hantu. Ushobora gusaba serivisi za leta, gusaba ibyemezo bigiye bitandukanye, amakode yo gukoreraho ibizamini byo gutwara, ibyemezo by'amavuko utakatiwe n'inkiko, ndetse n'ibindi byemezo bigiye bitandukanye nk'uko bisanzwe bisabwa. Rero tugiye kuba twabikunyuriramo mu buryo bwihuse. Ni video ishobora gutindaho gatoya, ariko mwihangane mwumve. Aho kujya ku Irembo ujya gusaba serivisi ugatinda ugatonda umurongo, urabyikorera muri smartphone yawe. Uko yaba imeze kose, yagura 20,000 cyangwa se uko yaba imaze kose, ari smartphone ibika serivisi y'Irembo, ukabasha kuba wafungura urwo rubuga ukabyikorera, ubundi ibintu bikagenda neza cyane. Turatangira bundi bushya, turaza dushake serivisi y'Irembo. Turaja tuze ahangaha handitse browse Chrome, tuhemeze. Tumara kwemeza baraduha urubuga rumeze gutya, twandikemo www.irembo.gov.rw cyangwa se .rw. Nitumara kubyandikamo gutya, turaza hano hasi twemeze, turaza aha hasi twemeze. Tumara kwemeza baratuzanira, baratwinjiza muri application y'Irembo. Tegereze gatoya, ama connexion atari kugenda neza cyane. Ukurikire iyi videwo uzajye ubasha kwaka serivisi zitandukanye utagombye gutonda umurongo. Ufite telefone yawe biroroshye, numara gushyira application yawe muri telefone biroroshye kugira ngo ufungure iki urubuga rw'Irembo. Urashobora kubishakiramo hano rwose, uri kubibona birimo neza cyane, birimo nk'uko ubireba. Uraza iyo winjiyemo kuriya, uraza aha ngaha handitse konte, niba uba muri kuhareba neza, uraza ahanditse konte aha ngaha, uzere ko wahabonye, uraza ukahemeza. Iyo umaze kwemeza barakubwira ngo injira. Iyo usanzwe uyifite ukanda hariya kwinjira, ubwo ndi kuvuga ni aha. Iyo usanzwe uyifite ukanda aha kwinjira, iyo utayifite uraza ugakanda aha ngaha kwiyandikisha. Reka twiyandikishe, uraza ukande ko hano iyandike, biba birakunda kuba usanzwe uyifite. Ikintu rero bakubwira, uraza ugashyiramo nimero y'irangamuntu hasi, ugashyiraho nimero ya telefone, uraza ukabyandikamo. Iyo umaze kubyandikamo ukanda hano hasi handitse injira, ukanda hasi handitse iyandikishe, sorry. Umaze kwiyandikisha rero baguha, reka tubigerageze tubikore turebe, nimero y'irangamuntu. Dufate sample, dufate urugero kugira ngo ibintu bigende neza byihuse, bigende neza byihuse. Bigende neza bigize gute byihuse, ubundi duce dukurikizaho ibindi. Nimero ya telefone turakoresha iyihera, ni urugero turi kubaha. Umaze kubigira, uraza ugakanda aha hasi kwiyandikisha nk'uko twabivuze, ukahemeza. Iyi konti isanzwemo, urabona ko aha batubwiye ko iyi konti igize gute? Isanzwemo. Ariko iyo umaze kwemeza wanditse kuriya, bahita bakwereka iki? Bahita bakwereka aho ugomba gushyiramo code. Bakohereza aka SMS, ugashyiramo code, ukayishyiramo, noneho bakaza kuguha umwanya wo kubona password, waho ushyira password yawe uzajya ukoresha. Password urabizi, musanzwe mukoresha imbuga zigiye zitandukanye, ushyiramo inyuguti nkuru, imibare ndetse n'utusimbolozi, utumenyetso, ibintu bikaza kugenda neza. Bahita bakwereka, biri mu rurimi rw'Ikinyarwanda, uhita ubibona uko bikurikiranye. Ni gutyo ushobora rero gufungura urubuga rwawe rw'Irembo, ibintu bikagenda neza cyane. Niba mutasobanukiwe, turaza mutwandikire muri comment, turaza kuba twafata urundi rugero rwa konti idasanzwemo, tubibereke neza mpaka birangiye. Niturangiza tubereke n'uburyo wakwinjira mu rubuga rw'Irembo. Iyi ni Fabu TV rero, turabakunda. Cawu cawu.